imana yambwiye ngo abantu bayizeye ngo abantu ngo bakome ngo abantu bakomeje muri iyi minsi kuyikurikira ngo imana igiye kubagirira neza ngo areka abantu bari kuyitera umugongo ngo ni ukuri ngo hari ibyago byinshi bigiye kuza ku buzima bwabo imana irongera irambwira ngo nibwire abantu bayo ngo bayegere cyane ngo kuko ngo hari ibyago bigiye gutera isi ngo hari ibindi byorezo bigiye kuza ngo kandi ngo bizaza biruta bimwe bya mbere ni ukuri bya mbere ngo byaraje nimwabihagaciro yego mwararize muraboroga yego mwabuze abanyu ababyeyi banyu bagiyemo imiryango yanyu yagiyemo ngo amahanga yashinguraga buri munsi ku buryo byari byamaze kuyiyobera ingo zose zamaze gucura umuborogo ngo ariko ngo nyuma yaho bimaze kongera kugenda ngo abantu mwaribagiwe ngo abantu mwibagiwe ako kantu kari gaciyeho ngo kari kameze nk'agakoni ngo ariko haje igikoni noneho hari icyorezo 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 ariko imana yambwiye ngo abantu bagiye guhagararana n'imana muri ibi bihe ni ukuri imana izanye umutaka kuri abo bantu kandi ntabwo ari uwo muntu umuntu uzahagararana n'imana imana izamurindana n'umuryango we hagararira umuryango waho ugiye uri hose nzere ko neza, nizere ko muri amahoro nta kibazo gihari abatameze neza mwihangane mwihanganire ubuzima mwihanganire n’ibituma mutamera neza ni uko isi yubatse niko twayisanga nako tuzayisiga bazagenda baza muzahora nzahora musimburana n'ibibazo uko byagenda kose uwo wari buri wese ntago wabura ikibazo urwana na cyo mu buzima mu bitangazanabafitiye ibibazo bye muri rusange n'ibiri bwite ntaho ndashima imana jya nkunda kubwira abantu ngo kuba tureho duhumeka umwuka w'abazima bwacyo nicyo gishora amashuri ni meza kuba umuntu ukomeye ni byiza kugira amafaranga ni byiza ariko hejuru y'ibyo byose haguma ubuzima hari abayafite hari abafite amafaranga ariko uyu munsi bakaba bafite abana babaye debire hari abayafite bakaba babaye za paralize hari abayafite bakaba babakuye ku biryo muganga akaba yabandikiye ibintu runaka hari abayafite bakaba bababujije gukora ingendo adashobora kujya mu ndege adashobora kugenda mu modoka ye yiguriye nziza ihenze hari abayafite adashobora kujya ahantu hari umuyaga mwinshi kandi kenshi iyo umuntu ashaka gutembera atembera ahantu hari umuyaga mbese mbere na mbere njya nkunda kubwira abantu ngo uhabwe buzima. niba wumva wabyutse ukarambura akaboko kawe ukumva biremeye ukarambura amaso yawe ukabona biremeye ntiwumve yuko satani yananiwe gukora ntiwumve yuko kandi yagize ikiruhuko ntiwumve yuko Dayimoni yatuje ku buzima bwawe ntiwumve ko uwakuragaga burya yapfuye ahubwo ni uko hari izindi mbaraga ziri ku buzima bwawe hari imana iri kumanuka ikakuramburaho ibiganza ikavuga ngo humure umwana wanjye hallehuya ndi kumwe nawe nzakurwanirira intambara kandi nzakurinda kandi nzabana nawe iryo jambo rero riri ku buzima bwawe nturiteshe agaciro uyu mwanya ukimara kumva ijambo ry'imana cyumara kubona umukozi w'imana yicaye ahangaha tangire uhindure bimwe mu byo wibwiraga noneho utangire wumve yuko kuba uhari byonyine gusa nyuma y'ubu buzima ari ubundi buzima kuba imana rero yakurinze muri ubwo buzima urimo rero n'ibindi zabikora turi kumwe n'uno mubyeyi yitwa mama bitangaza ni umukozi umwana amuhanuza ikazi n'ugiye kuvuga ngo ni umuhanuzi nashyizeho kazi ariko nabyo byose nta kibazo nabyo nta kibazo aba yari umuhanuzi nta kintu byica umuhanuza ikazi ni uko umuhanuza ikazi haba hariho nyine ko nyine ni umugore yego umugore cyangwa ariko n'umukobwa babishyiraho kazi. umwari umwarinmuri iyi minsi nta bari bakiriho benshi ubu noneho babaye noneobategarogori hafi ya bose ubusibungubu wamenya niwamenya umwari ntiwamenya n'umugore ahosirimo iratuganisha ihereka tubanza dusenge ntubantu ntago twatange ikiganiro tudasenza vuba ubanze umwire impamvu aba bantu batakibasha gutandukana impamvu wenda mbivuze gutyo ngo abari biragoranye kubabona kera mu gihe cyacu byari byoroshye kubona abari kuko umuco n'amahame twagenderagaho n'indangagaciro twari dufite kirazira mu mutwe wacu kirazira kirazira ko umusore mutari abana kirazira ko mwararana mu buriri kirazira ko mwatemberana mukajyana ahantu kure kirazira ko mwakwihererana mugakora ibyo mutaraherebwa uburenganzira mbese hari hariho kirazira uyu munsi rero bimeze nk'aho bitakirazira ahubwo niho byabaye noneho ngo bari muri viziyo ahubwo utakoze icyo ngicyo baganiriye ni umuturage ntabwo uzi iterambere nta bwenge ufite ntabwo nzi ko abakobwa nk'abo ngabo banahari ariko navuga ngo waba umwe wenda agatucisha bose ariko aho isi irimo iraganisha natwe twese ibimenyetso biratwereka ntabwo byoroshye duhaguruke dusenge kera umugabo yagucaga inyuma mu kwihangana ntabwo ntabwo bikikunda nibyo nakubwiye ngo kubera iyo ndangagaciro ya kirazira umwari yabaga afite yashoboraga kuba yagera no mu rugo kubera ya kirazira kirazira kwaho gusenya urugo kirazira gutuka umugabo kirazira kumuta kirazira kugira ute kirazira kirazira ukumva ko ikosa yakora ni umugabo wanjye twarahuje umubiri twarabanye tubyaranye abana uyu munsi noneho nari indi uyu munsi sinya iri kwirebaho abantu benshi muri iki gihe bari kwirebaho n'umukecuru w'imyaka mirongo irindwi w'imyaka mirongo itandatu ntabwo ashaka kuba umukecuru unamwese umukecuru mwatongana niba yandi ya mboya waba wahanze turebera mukecuru yambaye akamini undebere na muzehe yambaye poketi ni ukuvuga ngo umukecuru ntashaka kwitwa umukecuru kandi kera byari ishema muzehe ntashaka kwitwa muzehe kandi kera byari ishema arashaka kwitwa umusore ngewe mbita rero wa musore musaza aho ngaho ni umutandukanya n'umusore komporotema cyangwa se karagiteri ni zimwe neza n'izo musore ariko kera mutima w'urugo yabaga ari mutima w'urugo ibingibi rero byo kuba rero nta nyaciye inyuma na nyine ndamuca inyuma akoze ikosi rinirinda amujugunya ndagirane wazahora ujugunya he urumva nyine na niho nyine birimo birapfira kera nibyo nakubwiye ngo umukobwa wa kera yari afite kirazira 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 kuko twebwe batubwiraga ko gutaha mu rugo rwawe ukiri isugi ni ihame ni itegeko ni ihame kuba umuryango warareze neza ubwo ntibitabe ibyo ngibyo baraza gutwikurura mu gitondo baraza kuza kubivuga turakereke ntacyo mwaduhaye ariko muri iyi minsi n'umusore ariyandagaza ngo reka reka ngo ntabwo ari ngombwa ngo abe arisuge ngo ntabwo ari ngombwa ngo imvica ngenzi ni uko yaba agukunda ese uke wawundi wawundi wamukuyeho bwabo busugi we niyamukundaga ibi bintu uko abantu bakomeza babihereza intera cyangwa se n'agaciro na niko birushaho kugenda bitwangiriza sosiyete y'abana bacu kuko niba umwana wanjye mutoje nkamubwira ngo kirazira gutya na gutya weho impamvu kandi abasore nabo babivuga ni benshi cyane baba nabo barabukuyeho ubwo busugi noneho asigara yimajina ko rero ntawe utibugira reba abantu nagiye agira ahanyura twavuga nta wundi tuwe nta wundi ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka na ese abakobwa ijana bose kandi ntawunaniza ntawungora iyo mubwiye ngo ngwino urararara uje ngo tumara n'icyumweru arakimara uje ngo amare ukwezi arakumara mbese akumva ko nta wundi ukiwugira kandi uko yamuhamagaye akumva ko n'undi nawe ariko yamuhamagaye kandi koko nibyo ntabwo wababeshye biragoranye muri iyi minsi reka noneho ndeke gutsikamira uburenganzira bwawe dusenge ikiganiro cyacu gitangire n'isengesho bandikaho mbere na mbere imana jya nkunda kubwira abantu ngo ikintu cyose wakora kitarimo imana ntago kizahama nta n’ubwo kizatera imbere ariko ikintu cyose uzabanza ukinagizamo imana ukayereka ko imbaraga zawe zo zitari zihagije ahubwo ko hari undi musad ukeneye, hari ubundi bushobozi ukeneye mu rugo rwawe ukeneyemo ubushobozi ukeneyemo umusada ukeneyemo ubufasha mu kazi kawe ukeneyemo ubufasha mu bantu ubyaye ukeneyemo ubufasha ushobora kuba wakwiririra umwana ukamuha impanuro ariko hatajeho impanuro z'imana hatajeho ko imana ije ikakubakira abana bawe ikabakomeza ni uku rugasanga warereye ubusa ugasanga wahanuriye ubusa ariko iyi mana iri kumwe nawe ibintu byose bigenda neza umwe wa muhanzi yaririmbye ngo ibintu byose iyo birimo imana adatanga bigenda neza reka dusenge rero ndatangiza n'ijambo ry'imana ku bakunzi b'ijambo ry'imana ntabwo nyamwira umugore utarwanjye ko kuyambaye neza kwereka mbikubwire mersi ni byiza wanze kuri kuripfana rurakaze cyane kandi ni na byiza rega nanjye yamuhuye nanjye n'umuntu wambaye neza uwo ari wese nanjye ndabimubwira kandi si ndebera aho ngora n'umugabo uriya ni umusore uriya ntikiwe njyaha mpfa kuba gusa duhuye nkabona wambaye neza nanjye mbikubwire nabyumvaga nkuko ari neza nambaye neza ndabikubwire inyuma ya kamera ntago nari kubivuga muri kamera yeee ariko nari kubikubwira inyuma ya kamera yeee ariko urakoze cyane kandi mwagenewe guha umugisha reka dusenge duheshe umugisha n’abaduteze amatwi abo mu mpande zose z'isi tubahaye ikaze muri iki kiganiro abari muri afurika isita afurika abari mu nce z'iburayi bari mu mahanga ya kure uwiteka ni abahumugisha muhabwe ikaze muri iki kiganiro mpana nziza mpano yo kubaho namahanga yose turagushimye kandi turakunezere witeka kuko nta yindi mana uretse wowe ni wowe ushoboye ni wowe ujya ubasha gukora imirimo ndetse n'ibitangaza ni wowe ujya ubasha kuduhagararaho ni ukuri mana tugatsinda ayiwe yaba atari twebwe yaba atari twebwe uwiteka uwiteka biba byaratuyobeye ariko kubera ko twari tukwiringiye nk'imana ifite imbaraga kubera ko twari tukwiringiye nk'ubushobozi kubera ko twari tukwiringiye nk'umunyabwenge ni ukuri byarakunze hari ibyo twahanze amaso dukura abantu bakaduca intege ariko uyu munsi wa none waduhinduye abantu waduhinduye abo kubaho waduhinduye abo kuvuga waduhinduye abo gukora izina ryawe rihabwa icyubahiro ngahereza umugisha buri muntu wese witeka muhereza umugisha uri mu mpande zose z'isi muhereza umugisha urwaye muhereza umugisha ugukeneye ukeneye iri jambo reka aha ahabwe umugisha nawe reka bohorwe mu izina rya yesu imigozi yari imuziritse imbaraga zose za karande imbaraga z'amarozi gukora kose ku mwijima byose bitsindirwa imbere yiwe atahukana isinzi witeka ingo zari zigiye gusenyuka wongere uzu zubake imiryango yari ifite amahoro make uze wongeremo amahoro imiryango itari ifite guhuza zabo ari we wabahuza mu izina rya yesu twara kubonye kuri imana ishoboye twara kubonye kuri rubasha ni ukurya ubasha kuruhura imitima yari irushe kandi inaniwe ngango nyine uruhura abantu ngango nyine uruhura abantu witeka ukora imirimo ikomeye ngahira ijambo rero mwami ngiye kuvuga ndetse n'ijambo ryose ntambutse hano hantu reka rihinduke ijambo ryimbaraga mu izina rya yesu amen uhaye ikaze ndabona ufite bibiliya nimba hari ijambo baduteguriye rwose ni umwanya n'uwawe pe naje nzanye iby’abandi nyine ngomba kubitanga kandi ijambo ry'imana ni ryo rivuga ngo mwizere imana kandi mwizere nawe uyatumye njyangira inuza nini ku bantu bavuga ngo ngo bakozi b'imana ngo bari nk’abahanuzi ngo bari abakerango uyu munsi nta ntabahanuzi risa ntabwo yapfuye uyu munsi wa none ndahari aburahamu ntabwo yazimye uyu munsi nanjye ndahari abakozi b'imana ba eriya ntago bazimya uyu munsi wa none ntange ndahari ntabwo uyu munsi rero tukiri gutekereza ku bapfuye cyangwa se ngo twiringire imbaraga abimana yakoreshaga bapfuye ahubwo uyu munsi wa none hari ijambo imana yabwiye eriya igihe yari yihebye cyane yicaye munsi y'igiti cy'umuretemu ngo yari yacitse intege yumva ko ariwe muhanuzi kuko bari barimo barabahiga barimo barabica ngo yumva niwe wenyine usigaye ariko imana ishimwe imana iraza iramubwira ngo huya eriya we ngo haracyari ibindi bihumbi bitarapfukamira bayari muri ibyo bihumbi rero bitarapfukamira bayari nanjye naba ndimo nanjye ndahari nahageze kandi imirimo n’ibitangaza Imana yakoreshaga bayeriya ba dawidi ba erisa ba mose natwe uyu munsi wa none iradukoresha ntabwo ari ubwa mbere si ubwa kabiri si n'ubwa nyuma abantu barabyara kandi imana ifungura inda y'umuntu ari warabaye ingumba ni ikintu gikomeye cyane gikomeye cyane ese wowe tuvuge ufite umwana urwaye noneho imana yafunguye inda y'umuntu utabyara ikongera igasamika ikabyara urumva idakomeye cyane umuganga yari amaze gushyiraho iherezo imana yafashe umuntu wari urwaye akomeretse kugera ku rwego rwo hejuru adafite ubuzima bamubaga mu bwonko bamubaga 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 buri munsi bibyimba mu nda ariko imana ikaza ikavuga ngo nshize wihereze kuri ubwo buzima uyu munsi wa none kuba wowe utarabona ubwenge igihugu urumva atari akantu koroshye ni ukuvuga ngo hari ahantu imana iba yaragiye ikura abantu hari ibihamya nanjye ubwanjye igihamya reka none humve kubakure reka mve kuba imana inkoresherezaho reka mve kuba abashumba bagenzi bangi imana bakoresherezaho reka nanjye nizeho nanjye nze nabayeho ndi imfubyi ariko mbona nta shusho mfite ndetse nsa nk'umuntu utawe kubera ko burya abantu benshi ntabwo bakunda umukene abantu benshi ntibakunda umuntu udafite abamushyigikiye abantu benshi baragufata bakakureka ariko ndashimira imana itajya iduta ndashimira imana itajya itureka iyo ijya ibasha kuza ikadufata ikadukomeza ikatubwira ngo humura mwana wanjye nubwo abantu bagutaye hareruruya nubwo abantu bakuretse lisita toke rebo tereba nubwo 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 nta miryango ufite nta muntu n'umwe wo kukurengera ariko ngendanje nkoraha bose harembe umve iyo mana iraza igakora ha papa igakora ha mama igakora ha mukuru wawe igakora ha wanyu igakora ha wanyu igakora ha nyogosenge inama ukeneye ikaziguha ni ukuri kakugeza ku rwego isi igukenera ikakugeza ku rwego uvuga ijambo rimwe amahanga karimenya ikakugeza ku rwego nawe ugenda witwaye mu modoka yawe ikakugeza ku rwego nawe ubyara abana bagakura ikakugeza ku rwego nawe ushyira abana mu ishuri ba ukabishyurira bakiga ikakugeza ku rwego nawe ukuza hareroya iyo niyo mana tuzakorera iyo niyo mana tuzakorera niyo mpamvu iyo turi aha ngaha tuba tuvuga imana nyamana imana ikora ntabwo ndi kukubwira imana yicisha abantu inzara uyaha narayibonye kandi ntawe utange icyo adafite nabonye imana igabura pe narayibonye nabonye imana yambika abantu nabonye imana yubakira abantu hari umumama umwe twigeze kuganira mu biganiro twari turi kuganira amutamubwira ntareka imana irambwiye ngo ikuguriye inzu aho ngaho uherereye aranjye arambwira ngo pasita ngo birakomeye profeti ngo kubona ngo ahangaha umuntu waguze inzu ngo inzu za hano zirahenda ndangije namubwira ngo wowe uwo nguwo wayiguze avukiye ameza angahe iperereza mu bantu bafite amavire aho ngaho umbarize ngo bavukiye ameza angahe ngo pasita nawe uransekeje ngo ni ameza icyenda ndangije namubaza ngo none se abo bantu baba batava amaraso y'umutuku cyangwa bava y'umweru arangije arambwira uti ni ay'umutuku ndangije namubaza ngo none icyatumye bo bazigura aho ngaho iki wowe udashaka kuyigura deje bundi kuki uri kwikura mu mubare w'abana b'imana kandi iyo uri umwana w'imana uba ufite umugabane ku byaso hareruruya iyo ufite umugabane rero ku byaso igihe cyose arakugabira igihe cyose aguha umugabane wawe niba ushoboka ko ntaho waba waraba twasomye ijambo ry'imana ku mwana w'ikirara uburyo ngo yagiye ahabwa umugabane we uri kuragenda arawangiza ariko kuko yari afite se yari afite iwabo arongera ngo asubirayo arongera aragabirwa arongera agira agaciro kuki uri kwikura mu muryango kuki uri kwikura ku mubyeyi kuki uri kwikura mu bandi bana iriya iyo yamuhaye iriya yamuhaye ubushobozi akagira iyo vila iriya yamuhaye ubushobozi akubaka iriya yamuhaye ubushobozi akubaka inzu ukaba uyikodesha ni ukuri pe nawe yabiguha ahubwo kwizera kwawe niko kutakwemeza ko ibyo bintu wabigeraho ariko uyu munsi wa none umuntu turi kuvugana umuntu uri ku zamura ibyizere mu izina rya yoso zamura zamura umutima wawe imbere y'imana zamura wumve ko ari ahantu ugomba kugera zamura ntabwo ari wowe uzahora urushye ntabwo ari wowe uzahora urira ntabwo ari wowe uzahora ufite agahinda ntabwo ari wowe uzahora ucibwa mu maso ntabwo ari wowe uzahora ni ukuri wabuze ukugira no ntabwo ari wowe uzicwa n'izo ndwara mane irashoboye yanyujije umutima korodina muri sehashi karanzi yari umuganga twitirenwaga yo banzana buri munsi imodoka y'ikigo yanzana imvangiye ku kigo bitaga asipesika yanzana sehashi kutiyo ni korodina bagaruye uyu munsi wa none iyo mbyibutse mirimo y'imana ndazamura rimwe na rimwe mu amarira arajenga mu maso ndi ku gitanda ndi muri koma hano bavuga ngo uyu mwana w'umukobwa ko arwaye umutima akiri muto ntazabona umugabo abantu bose bazajya babibwirana abanyeshuri bakubita bakinaga umupira bakubita urugi nka njya muri koma bararirimbaga cyane nka njya muri koma igikamyo cyacagaho cyavuga cyane nka muri koma nahuraga n'igikamyo nkagenda kwihisha nkashaka njya kwihisha ni ukuri ndashima adahata yaranyujije umutima none wowe urwaye inshi uwiteka atakiza witeka yaranyishije ariko ntabwo ndi gushidikanya yanyijije mvuga ngo birashoboka kandi ubushobozi biba bizeye ibyashobocyeye kwa arazara akazuba ibyashobocyeye ku mukobwa wa yayiro nange uyu munsi nange byashoboka ndizera ndavuga ngo mfite. uzamvuza mu bihugu bikomeye nta mama afite uzamvuza mu bihugu bikomeye ariko uyu munsi mfite dati ukomeye ubwe yariye bugengwe rega ndise w'imfubyi kandi nka umugabo bapfa akazi hapfukama nkamubwira we, wambwiye kuri data wambwiye kuri papa rero ndakwinjiza uzusange maze unyize umunsi wo gukira ngiye kubona aryamye muri doro twari, mbona ngo umuganga araje aturutse muri doro twari y'abantu y'abakuru kuko icyo agiye nigaga muri emferiyeri mbona abaganga baturutse babiri mbona abaganga baturutse muri doro y'abantu bakuru aho bararaga muri sikirasi periyeri mbona ngo baraje ngo baze bafite ibyangombwa byo kubaga ngo mbona ngo bambaye imyenda y'imyeru n'amakanzu ntangiramo ishuri ngo bongere aho hantu hari uryamye ku gitanda nararaga hejuru ibitanda bigera cyane hasi no hejuru ngo ndangije ngo mbona umuganga umwe aramfashe ngo aryamishije ngo nari nubitse inda nkurangije ngo azana bya byuma ngo atangira kumbaga nkorera operasiyo ngo afata umutima wari urwaye ngo awukuramo ngo afate umutima muzima yari afite ngo ku isahane yazanyeho utwikirije agatambaro k'umweru ngo mbona wishyizemo ngo arangije arambwira ngo ngaho byukugenda ubyine ngo byukugende ahantu hari abantu basakuza ngo byukugende hari abantu hari abantu ngo bari guhonda ibintu ngo nakuvuye wakize haliluja imana yakoze ibyo ngibyo ntabwo ari sekamana sekamanana n'imananyamana n'imananyamana niyo nkubwira imana nkubwira imana niboneye ntabwo nkubwira imana numvanya abandi uzi umutima aho wari ungeze nahoraga kwa muganga nashoboraga kuhagera nka kane mu cyumweru kandi nahagera nkarara aho ngaho muri koma ejo nabyuka bakansubiza ku ishuri ntibyaye ibibazo byiwe tena gutyo bigera ku rwego ishuri rirananira rirananira arikoreka Imana n'igishobora byose rero nkagenda nararwaye gutyo haba umunsi w'ikizami nkaza gukora ikizami nkafata amakaye y'abanyeshuri nk'abatira nkabwirane ni ukuri nimuniza amakaye imari nkabwira ni rero nshingiye kumara amakaye yose niga ntari kuwite ni wowe uzi aho umwarimu azategurira nkareba impapuro uwiteka akanyobora akambwira uti gahangaha ibizami bikaza nk'abitsinda hareruya ntarigeze niga reka nkubwire imana none ngo urwaye kanseri none wowe ngo urwaye umutima none wowe ngo urwaye diyabete none wowe ngo urwaye impyiko zamura kwizera nta hantu imana itagukura nta nta hantu imana itakugeza ni ukuri igihe kimwe nigeze kuganira n'umuntu turi ahantu gutya sinza muri simba ahantu twari turi kwinywera agakawa umumama umwe n'umupapa barangije barambwira utari kose nk'abakozi b'imana mu buntu ubu ngubu muzava mu bukode nta nijoro na bo ubwiraniye gukomana ni imana yagutumye se cyangwa arangije arambwira ngo hoya iyo ndebye ubuzima bwa hano ukuntu bukomeye nkumubona mutazubaka nkubu se muzabona ibibatunga nimurangiza mubone nayo kubaka inzu ndangije ndamubwira ni ni ukuri imana yaciro akora kandi irashoboye haliluja ndangije ndamuhereza amezi ndamubwira ngo amezi atatu iminsi mirongo icyenda ntwamirijemo imana ku imana igiye kudutera iteka tukubaka arambwira ngo ibyo nibyo barakoreye mwamenyereye reka nkubwire vana ijambo ngo ibyo nibyo barakoreye mwamenyereye rivana aho ngaho ni imana dufite irakora amezi atatu agiye kurangira namuhamagaye mubwira ni ukuri uzaze kudusura araza adusura mu nzu nshyashya witeka yatwubakiye araza atembera muri sale atembera mu byumba ajya mu gikari akazajya areba arakareba ayo wo wari yicara mu ntebe nziza nshyashya inzu yazanye n'intebe nshyashya ye baba we ibitanda turahindura ndangije ni dore ya yamana nakubwiye niyingiyi nta muntu namwe awugeze wisera imana ngo imukoze soniye reka nkubwire nawe uyu munsi wa none waba wibwira nk'ayo magambo havuga ngo yewe ngo usubire umujyi koko ngo nawubakamo nk'iyi kigali ko ikomeye nayubakamo aya mahanga ko akeneye nayubakamo birashoboka ni wowe ubwawe niwumva yuko bishoboka byose birashoboka ni iki kigutsikamiye uyu munsi wa none tuje kukirwanya kugira ngo kive ku buzima bwawe reka dusome ijambo ry'imana naje kukubwira imana ikiza gakiza indwara naje kukubwira imana ibohora naje kukubwira imana igabura ni ukuri reka nkubwire naho navuga nkavuga ute abana bawe babwiriwe ni ukuri bagusohoye mu nzu udafite ayo uzishyura keredi imodoka ugendamo ni keredi inzu irimo ni keredi byarakuyobeye na telefone ubwayo ni keredi byarakuyebeye naho navuga ute, ariko sinyubwire Imana ishobora kukuruhura uwo mutwaro ni ukuri byacu aha ngaha bigasohokera aha ngaha imana ikora igihe cyose yesu aho yageraga yakoraga ibitangaza ngo barangiza ngo bakagenda bamukurikiye abagiriye neza aho yageraga ngo yahumuraga impumyi ni ukuri kandi ngo yamaraga guhumura yaramubwiraga ngo genda kwizera kwawe kuragukijije wowe ufite kwizera ute hareroya ufite kwizera ute yaramubwiraga ngo genda kwizera kwawe kuko uyu munsi wa none niba wizeranye nanjye uyu munsi wa none niba wizeye ibiri kuva mu kanwa k'umukozi w'imana ntabwo ari ingewe urimo urivugisha ahubwo hari imana yakundumyeho aho ngaho umaze iminsi wihebye aho ngaho umaze iminsi uri kuririra ni ukuri agahinda karakurenze nubwo abantu bakubona usohoka mu modoka nziza bakakubona urya neza bakakubona uhahira muri shopu nziza ariko umutima wawe umutima wawe urawuze wambariye hejuru y'ibikomere umwambaro wambaye uhenze wambariye ku gikomere iyo modoka nziza ihenze wicayemo ni ukuri uri kuyiririramo ni uyu mwanya hari uri kubwumva iki kiganiro amarira arimo arayarira ni ukuri wambariye hehe mu bikomere ugendera mu bikomere nubwo uri mu nzu nziza ariko uryamye mu bikomere igikomere cyawe ni ikihe ni umugabo wagutaye ni umugabo wakunaniye ni umugore wakunaniye'' misi yashize naganiraga n'umuntu arambwira uti ''rega mukozi w'imana nakundanye n'umudamu wanjye turabana dukennye ariko tumaze kugira ubushobozi'' umudamu arambwira ngo ''nta ntabwo ndi se yiwe'' ayibo weee ukeneye amavuta ashobora kuza ku buzima bwawe amavuta aza akemeze uwo mugabo akemeza uwo mugore kuko ukiri mu rwego rwe birashoboka ko umuntu ashobora kubikubwira ariko imana yagutunga inkoni nkaya yindi yatunze dawidi hariya mu matamatama iyo ngo yaribagiranye naso umubyera yaramwibagiwe ko amufite uzi igihe umuhanuzi yamubarije inshuro zingahe akamubaza ute ese nta wundi mwana ufite nta wundi mubo yari afite bari abongabo nyine ariko dawidi ngo yiberaniraga n'imana ngaho mu ishyamba nk'imana isa kuza kumwibuka imwibuka ngo imutumaho umuhanuzi dukeneye abantu abantu babana n'imana imana ikabatumaho abahanuzi bayo mane kabatoranya kagutoranya ukaryama ukagatangira ukabona amayekwa agiye atandukanye ku buzima bwawe mu izina rya yesu ariko igikomere ufite cyature mu mazina cyature mu mazina mukanya tugiye gusenga igikomere ufite cyature mu mazina ni urubyaro rwakunaniye ni urubyaro wabuze wabuze urubyaro umuryango ushatse muhamazemo igihe cyature mu mazina ni ubuzima bwanze n'akazi urakora se urakora n’ibigende urakora inyatsi ntumenye aho amafaranga agiye byature mu mazina uzi ko ari igihe umuntu akora akaba ahakora akorera amafaranga anavunika cyane ariko ntagire ikintu ageraho umuntu ugasanga amaze imyaka makumyabiri mirongo itatu mu mahanga nta nzu agira ibintu byose agira ni amadeni byose yibera mu madeni gusa kandi arakora arara amajoro ntagire umwanya wo kuruhuka yarwaye umutwe udakira umugongo waramwishe amaguru yajemo ibinya arahagarara akazajya yumva agiye kurwara pararize kandi nta nikintu amaze kwigezaho kuko iyo bigezweho ejo bundi yirirwa mu madivose yirirwa separa. atandukana n'uwo bashakanye agera ku bihumbi ijana by'idolari kugera ku bihumbi ijana umaze kubibika by'idolari utangiye nawe gupanga uvu gutaha aha ngaha none aho nanjye noneho nagura inzu nziza nanjye noneho nagera kuri iyi mishinga nakora amakampanyi nakora bizinesi uwo mubana utirekare twari tugeze ku bana batatu bane tayari ubu ngubu turatandukanye noneho ukajya kujya mu nkiko ubwo abaroya nabo bakayarya abavoka twebwe tubita abavoka bagahabwa amafaranga ngo uze ubwenge ngo uze ikuburana bya hatari izo zose ni inyatsi zaje mu buzima bwawe ni inyatsi niy'inyatsi zagira ngo ziyagukuremo ugasanga ibihumbi icumi by'idolari nibyo akwatse cya cumi na bitanu kugira ngo akuburanire neza wamara gutsinda nabwo undi nawe ntanyurwe ukaba ushyizeho undi w'ibihumbi bitanu ukaba ushyizeho undi ejo bundi noneho mukaba mutangiye kugabana ugasanga ubuzima bwawe undi nawe uwo mumaze nawe kugabana nawe akiheba akavuga utese ko twari tumaze kugera kuri ibi ngibi ngenzongera gukora iri ki ubundi atangira anzero bizakunda gute muri ikintu kibaho mu buzima ni ukubaho wenyine kubaho wenyine wa mugore ukiri kumwe n'umugabo wawe irinde ikintu kitwa itandukana ni icyorezo satani yazanye mu bantu b'imana kugira ngo bapfe bafite ibikomere irinde ikintu bita gutandukana kandi niba waramaze gutandukana ntabwo icyaka kabiri cyihutirwaho ntabwo ari ukwita wihutira gushaka ahubwo ni ukubaza Imana urugendo rw'ubuzima bwawe simana ubuzima bwanjye buzagenda gute kuko navuga ngo icyo uhoye karori na jacques nawe azaza nawe agifite la majorite uyu munsi urasanga umuntu watandukanye ngo rimwe kabiri gatatu kane gatanu ugasanga ageze ku mugabo wa gatandatu hari n'uwo niyumviye ubuhamya bwe ngo amaze gushaka umugore wa cumi n'umwe reka nkubwire ibyo byose ni inyatsi zaje mu buzima bwawe ni ibintu byaje kukuvuguruza ni ibintu byaje gutuma udahama ni ibintu byaje guhora guhora uhagaritse umutima ni ibintu byaje kuri wowe uhora mu nkundo buri munsi kubera ko byanze uriya winjiye mu rundi rukundo ukagurumana n'undi nawe ejo nawe bikanga ni ukuvuga ngo njyewe ejobundi mu minsi yashize n'aciri umuntu ambwira uti unandukanye n'abagore cumi n'umwe kandi bose bagiye bafite amazu kandi bankuyeho ngo si uwo muntu iyo akigumana umugore umwe yari kuba afite amazu angana ati noneho uwa nyuma we yaravuze utereke amaguruke ngo gushaka imana reka nshake umukozi w'imana ni ukuri kuko ntabwo byoroshye wa nyuma we bamuciye amafaranga miliyoni mirongo ine ngo n'umunani sinzi ibyo baburanye aramutsinda arangije bamuca miliyoni mirongo ine n'umunani ambwira utu ubungubu nabwo afite inzu nziza cyane ahantu mu mujyi runaka ntabwo mpavuze namuguriye imodoka nziza ariko ibyo amembye ni ngibi ntabwo ari we mubi si we mubi bose uba usanga nta n'umwe ushaka kubwira ngo nari mubi cyangwa we yari mubi ahubwo akakubwira uti ntabwo nzi ikintu gituma ntandukana n'abo bantu habaho karande habaho imizimu habaho amarozi habaho za munaniza habaho za kiroso mudahimu ntibitekerezo warangiza agahanagura amahoro mu rugo rwawe agahanagura amahoro mu mutima wawe muririmbyi niyo waririmbye ngo amahoro witeka atanga nta mubabaro ajya abasha kongera ni ukuri niba uriho udafite amahoro niba uriho ufite umubabaro umenya ko nta mahoro ufite uwiteka yarwaye kuko amahoro witeka atanga ni ukuri umuntu ararya akaryama ni ukuri umuntu arabyibuha ni ukuri naho waba ufite ibibazo witeka bigucishamo neza ni ukuri bikarangira ubireba ukazamura icyubahiro cy'imana kubera ko uwiteka yaguhaye amahoro ye ariko niba urara wicaye ukirirwa ukirirwa ubara imitungo y'abandi udafitemo na nuza yawe ni ukurinda kubwira ngo jya imbere y'imana ibyawe imana yabigaruza mu kanya gato nk'ako guhumbya hari aho ibyawe byanyagiwe Satani nsatani yarakunyazagwa ntiwabimenya reka dusome ijambo ry'imana riri muri za buri ibice ijana na mirongo ine na bitatu duhere ku murongo wa cumi na rimwe ijambo ry'imana riravuze zaburi ijana na mirongo ine na gatatu umurongo wa cumi n'umwe haravuga ngo uwiteka unzure ku bw'izina ryawe hareruruya ukure umutima wanjye mu mubabaro hareruya ngo kubwo gukiranuka kwawe kandi uririmba abanzi banjye ku bw'imbabazi zawe utsembe abahata umutima wanjye kuko ndi umugaragu wawe hareruya havuze ngo uwite kunzure ku bw'izina ryawe ukure umutima wanjye mu mubabaro kubwo gukiranuka kwawe hareruya unzure abantu benshi barapfuye ariko barapfa basigara bahagaze basigara bameze nk'aho bariho ariko barapfuye kera ari intumbi umuntu akabagenda yivugisha avuga utari ku bugogomani ubuzima bwange ute. wari uri hano muri afurika uvuga ngo ntibishoboka ahari n'injya mu mahanga niho bizashoboka ahubwo nawe mu mahanga noneho ugiye kuba umusazi neza umeze nk'umuntu wikoreye imyenda ku mutwe neza noneho ahubwo noneho usigaye wifuza amahoro ya afurika wite ku unzure! w'inzure hari abantu bamaze gupfa neza umuntu ugasanga yibera mu bimaze gusa yibera mu ndwara indwara imuvaho haza indi indwara ikaza yakuranwa n'iyindi ariko uwiteka ngunzure uwiteka yakuzura nukuri ukuri niba ubyemeye vuga haleluya vuga haleluya witeka je kukumara umubabaro uwiteka je kukuzura nukuri nje kukubwira imana yakuzura ikagukurahe iyo ndwara je kukubwira iyo mana yakuzura ikakuvana hoibyo bigeragezo je kukubwira iyo mana yakuzura ikakubacira urugo je kukubwira imana yakuzura niukuri gusubizanya agaciro kawe nukurije kukubwira imana yakuzura ikaguha ubuzima bufatika hareruye hareruye ngo kandi ngo uririmbo urabanze ibanjye kubwimba abazi zawe ufite abanzi benshi utazi ntaho baturuka barakuraga uko bukeye n'uko bwije baguterereza mu minsi yashize nari nicaranye n'umumama umwe agiye kubona abona kwicaranye yumva muri we ngo umuntu aramuhamagaye noneho agira ngo ni we umuhamagaye aranyitaba ndangije ndangije ntabwo yanditse ko ntaguhamagaye mu kanya gato nyamubwira ngo ko naguhamagaye intebe yari yicayeho abayihagurutseho haragiye hejuru no hasi ngo pa hasi hasi ndangije mitamubwira ni mu izina rya yesibi ni ibice araca neza arerembura amaso kubera ahantu twari turi ntabwo hari hari abantu benshi ndangije ndavuga ngo ahangaha ngiye kuhakora Yesu twenyine ntabwo nemera ko hari abantu bari buze kudushongera ndamusengera ndwana n'iryo gini bari bamwoherereje sanga ni ihembe bari bamutumye kugira ngo ngo rimukubite hasi ni ukuvuga ngo ayitaca ba bantu mujya kubona nijoro barakubikiye ngo yapfuye ihembe riraza neza riramutera abantu bazi ngo pi uburyo umwenda yari yambaye wayise ucikagurika yari yambaye igitenge kitagicikagurika ndangije umumama amaze kuzahuka ndangije ndamubaza ngo byagenze ute ibi ni ibiki byakubayeho aranjye arambwira ngo umukozi w'imana yomba ntari kumwe nawe mba napfuye ambwira ibintu yahise yinjiramo icyo gihe yari ari muri koma ndangije ndavuga ngo abantu ni ukuri batajya biyegereza imana bafite ibibazo bapfa bacindutse bapfa bacindutse niho hantu uri gusanga impfu zigiye zitandukanye mu bana bakiri batoya ukibaza ngo umwana wanjye agiye hehe mu bagabo bakiri batoya ukibaza ngo umugabo wanjye agiye hehe mu badamu bakiri bato ukibaza ngo umudamu wanjye agiye hehe uwo mwuka mu izina rya yesu ugomba guhagarara hamwe n'umutima wawe wabwire ngo ntabwo nzapfa ahubwo nzarama aho amerereye hose ntabwo nzapfa ahubwo nzarama kandi nzarama kugira ngo nekereze abantu imirimo n'ibitanga z'uwiteka akora babwire ngo ntabwo nzafungwa nta gereza nzajyamo ntaho byagenda ute imitego bazanega nzayishimbuka babwire ngo ni ukuri naho ngeza angahe imbaraga zabo ni ubuntu bw'imana imbaraga z'imana babwire ngo ntabwo bizahabuye ibyo batekereza ku buzima bwanjye hareroya abanza ufite ni benshi bibiriya aha ni rabivuze neza abanza ufite ni benshi abanza ni benshi ufite ntabwo kuba wabyutse ntabwo ari uko ari uko basinziriye ntabwo kuba abana baba bagiye ku ishuri bakagaruka ntabwo ari uko bakugiriye umuhu uyu munsi nibakore bakoze nyarukira kwa jacqueline urebe ibyo bahakoze yasinziriye gatoya umwanza mwiba umugono harangije arabirindura harabirindura uyu munsi wa none bari mu marira harabirindura uyu munsi wa none uzimanuka impanuka kuba ugenda mu modoka ukongera ugataha genda ubaze polisi y'igihugu uhereyemo urebe ripoti itanga y'impanuka zabaye ntabwo ari uko bananiwe gukora babarozi ntabwo ari uko bananiwe gukora si uko barambiwe nta nikintu wabahaye kugira ngo barekere ahubwo hari ijambo rije ku buzima bwawe imana ije kukuzura ibyo ibyo urimo byose imanije kukuzura ibyo urimo uracamo byose imanije kukuzura imanije kukuzura hareruye imanije kukuzura bwira umutima wawe ngo ntabwo ari ngewe uzicwa n'izi ndwara nkubwira umutima wawe ngo ntabwo nzapfa se ntabwo nzapfa nikara ntabwo nzapfa nk'umuntu utarabyaye bwira umutima wawe wubwire ngo ngiye kwakira umwana ngiye kwakira umwana nasengeye umumama ndangije na mubwirane imana irambwiye ngo jya kugura imyenda n'abana b'impinja uzuye ifure neza witera ipasi nurangiza ugende uyishyire hariya ugure na beriso mu gitondo ujye ubyukuze uvuge ngo nje gusura umwana wanjye nimugoroba nurangiza uze usasuburire neza uvuge ngo nryamishije mu mwana wanjye ariko abahanuzi barahambaye reka ibyo byari ibimenyetso n'ibitangaza iyo munsi wa none yarabyaye afite umwana afite umwana nahanahamwe yesu yajyag agera ngo narangize ngo avuga <laughs> amagambo menshi ngo avuga ngo mva ngo nimusenga y'itanu ngo nimusenga y'iminsi mirongo ine ahubwo uragwa mu masengesho ahubwo dukeneye ibimenyetso n'ibitangaza niukuri nibyo bimbeshejeho niukuri kwizera imana nibyo bingejeje aha ni ukuri pe nizeye imana igihe kimwe ndi kumwe n'umumotaranwaye kuri radiyo mucyo hari hanyereye cyane ahantu umuhanda mubi cyane ndangije kubera ukuntu natinyaga moto kwikubita hasi ndangije ndamubwira ni nibwo bwa mbere n'ubwanya umunwaye kuri moto araseka ndangije ndamubwira ni reka nkubwire imana ivuganye nanya n’ijwi rirenga irambwye ngo imhaye imodoka arangije arambwira ngo birashoboka ariko abarokore mwabaye ute yarangiranaga kangaranga ubwo ushaka kunyima ikiraka ndangije namubwirane ni ukuri imana irabimbwiye irambwiye ngo ikoze igitangaza ntabwo nzongera kugenda kuri moto mfite ubwoba ni ukuri ibyo twatuje n'akanwa kacu n'ururimi rwacu niwumva yuko uri isunebu uzasuneba niwumva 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 ko urimbwa uzabimbwa niwumva ko urihena uzaba ihene ariko niwumva yuko uri igikomangoma hallehuya uzatetera iwanyu uzatetera kwa nyoko uzatetera kwa siko uzatetera mu rugo rwawe ni ukuri ni kimwe umugabo mu rugo rwanjye umugabo yigeze gufata inzira ubuhamya atwara twarabubahaye arigendera ari umukozi w'imana n'undi mukozi w'imana abo twaganiraga bari hafi yanjye ntabwo bari benshi kuko ntabwo ari ibintu byamenyekanye ko sinya nkunda kumenyekanisha amakuru nk'ayo mabi ngiye sinyanya atanga ahubwo ngiye nshinzwe gutanga amakuru meza hareruya abaza bakubwira inkuru z'icyamugongo abaza bakubwira amakuru mabi babwire ngo iki gihe ndimo nakiriye makuru mabi igihe kirekire nakiriye makuru mabi ko iwacu bashyize ntakiriya makuru mabi kuko nazabyara nakiriye makuru mabi ngiye gupfa ngo ni umwaka bahumbuye ni ukwezi noneho uyu munsi nyine ya meza hareruruya amakuru meza ku buzima bwawe nanjye icyo gihe umugabo arangije aramwira uterega nushaka uzangaje divorse nturibe nshya cyane urazenguruka ariko rompo we tuzayihuriramo ngende umukozi w'imana ndasizwe ahubwo ubwo niba hari igikundiro cyangwa abanyutseho hari ahantu ngiye kukivoma n'ubwirane ejo bundi uzagaruka usanga nta kumuriro uzagaruka usanga ndi umugore w'igikundiro n'amubwirane genda wige ubaye nka nebukadenizari genda wige iryo shyambu ririshemo neza ni naho ubundi uzagaruka usanga ngeye nyicaye hano ku ngoma arangije arambwira ngo ayo ni amagambo yawe kandi koko niko byagenze umuniciri aha ngaha nikubite nisheri nukuri nta mugore mwiza nkawe yo hari abantu benshi bajya bamaza nk'umugabo yagenda kongera ayo ibyo biroroshye ahubwo witwaye ute witwa yute esobonde inshuti yawe ni iyihe ngiye reka erega agendana komfidensi wumve ko uri umuntu udasanzwe ntabwo uri umuntu udasanzwe reka kuba abandi bubatse ntabwo ari amashuri babyigiye nta shuri rihari ryo kubaka nta rihari za masitazi ntizihari abantu ngo bize masitazi nk'abantu bize ngo pedigi nk'abantu bize za dogitora wigeze wumvamo iyo kubaka iyi bihari dogiteri ntaba akora divorce iyi bihari uwa masitazi ntaba akora divorce iyi bihari aba pediceni baba bakora divorce kandi nibo buzuye umudogiteri aragenda hariya akavura abantu bose bakamukenera ariko yagera mu rugo umugabo umugore akamubwira uti sitopu jya kurira ibyubahire aho wari uri ariko aha ngaha uri inyana yimbwa aragenda hariya akayobora minisitiri akagenda akayobora abantu bamureba bagakubita amasaruti tugiye ibanga ariko yagera mu rugo utumva abo minisitiri bwawe uzajya hehe hariya ariko ahangaha uri akantu kadafite mu mutwe ni ubwenge wumva ubwenge bwamugeje ku minisitiri ngo nta bwenge afite ariko reka nkubwire hari amavuta imana igisiga umuntu amavuta y'ibwami yaya ndi imana yasize dawidi igihe sawuri yari ari kumuhiga ashaka kumwica ntamwice ntamwice ahubwo imana igakomeza ubuzima bwiwe nawe ukeneye nawe gukomera nawe uherereye aho ariho hose basazi nibakumenyere abarozi nibakumenyere abirirwa bagukiniraho nibakumenyere aho ukaba umuntu udasanzwe ukaba umuntu udasanzwe igihe ngo abisirayeli ngo bari bari muri egiputa ngo ingo zabo ngo zariho ikimenyetso cy'amaraso ikimenyetso cy'amaraso ngo dayimoni uwo ariwe wese wazagaho ngaho ku mwisiraheli yamenyaga ko aho hantu asizwe amaraso ese wewe usizwe iki hariya ayo mavuta ugomba gusigwa amavuta y'igikundiro mu kazi ugomba gusigwa amavuta y'icyubahiro bagenzi bawe basigaye bakuvuga nabi abantu basigaye bakwanga utazi icyo baguhoye ni ukuri urabaha amafaranga ariko nibanyurwa bura bubaha ariko ntibabyemera ni icyangiro cyaje kikuzaho n'abantu bakuvuga nabi ntawe wavuze nabi abantu bakwifuriza inabi nta muntu wifurije inabi ariko uwiteka ageze agasiga umuntu ayiwe ngo umunsi umwe imana ngo ishyigikira dawidi ngo imana iramushyigikira ku bw'amasengesho ngo yari arimo arasenga n'uburyo yari ari guca bugufi imbere y'imana ngo umwama arangije ngo aramukenera aramukenera

iyamurengeye icyo gihe ikamukura hariya muri iriya shyamba ikamugira umwami ntugire ngo iyo ngiyo ntabwo igihari hari abantu bajya banangaza ngo reka reka ngo abakozi b'imana ngo bare aba uyu munsi wa none ngo nta ntabakozi b'imana bakiri wo reka nkubaze abakozi b'imana aba ari uyu munsi wa none ahubwo uverifiye ugasanga ahubwo ushobora gusanga ahubwo ngende mu bakozi b'imana ahubwo badafite n'umugayo ushobora kunsangaho kubera iki uri kwita ngo aba ari aba ntabwo yigeze ishyira amakosa bakoze nta nubwo bahishyiriye iby'imana yabakoresheje uyu munsi wa none uri ngende kukubwira iby'imana yagukorera warangiza ngo reka reka ngo aba ari none niba aba ari uyu munsi wa none witanze amaboko ya Satani umubwiye yuko nta zindi mbaraga zigihari nta bandi imana yakoresha ngwino umuhatagire ngwino unyice birangire noneho nanjye nipfire ushaka usanga waba ngaba uvuga ngo bari abakerawodawidi niwe warongoye umugore wa mukawuriya arangije wuriye aranamwica kandi imana imuhagararaho imana iramukoresha uyu munsi wa none n'iki cyatuma imana itankoresha hari n'abandi baza ahangaha bakababwira ngo ngende umukozi w'imana amaze gushaka abagabo barenze babiri kandi uwo nguwo mukamwumva ndetse mwarangiza mukamwumvira mukamuguta inyego mukozi wimana ariko uyu munsi wa none ntabwo nzi impamvu ntabwo nzi impamvu abantu benshi badashaka kwakira ijambo ry'imana cyangwa se ngo bakire kubohoka ariko ugasanga rimwe na rimwe abapfumu barabihererana hirya no hino ngo abazana za puranka babakorera ngo ni umupfumu ushoboye birirwa ku mativi biyamamaza ugasanga abantu bari guhamagara ejo n'ubundi nahamagawe n'umudamu arambwira utu bubanguyemo ibihumbi bine by'idolari Umupfumu waho ngaho mu rwanda aranamubwira ntabwo mubabwiye hano kuri kamera ariko ntibizamo nzanamuvuga arambwira uti bambanwa ibihumbi bine by'idolari narababaye namukuye ahantu kuri kamera runaka narayibwira atariko uwo mupfumu nta n'ikintu yankoreye nti none uyu munsi ntakiri no kunyitaba ariko uyu munsi wa none ndakubwira ijambo ribohora ijambo ritazagira ritazagira garanti ijambo ryakugeza igisuzuguriro ijambo ryagushigikira rikagushyira hejuru ijambo ryakugira umuntu udasanzwe uri we uyu munsi wa none ijambo rigahindura rikagushyira hejuru iyo ujyoye icyo aricyo abantu baravuga ngo ntacyo uricyo abantu baravuga ngo icyo nazi abantu baravuga ngo nta mumaro wawe abantu baravuga ngo ntakintu uzatumarira abantu baravuga ngo uyu munsi wa none ahantu watugeza ariko imana ije mu buzima bwawe hari ahantu wabageza nk'abo bantu bagukenera reka nkubwire ni ukuri mw'ijuro hariyimana mu kuri hari harimana ngo unzure ijambo ni ko ryatubwiye ngo we unzure uyu muntu uyu muntu umuzura uyu muntu uzurwa ni muntu uci umuntu wababaye ni umuntu wababaye mu rugo rwe ni ukuraga urupfu ubundi njya nkunda kubwira abantu ngo ubuzima butarimo umugore ubuzima butarimo umugabo kandi warabanye n'umugabo ni nk'urupfu ni nk'urupfu uzi kuba wari ubayeho utekerezanya n'undi muntu mukaganira ukamubwira uti bimeze gute ejo tuzakora iki ejo bundi byagenze ute ejo bundi bizagenda ute uyu munsi wa none byose bikaza ku mutwe wawe uyu muntu ugiye kuzurwa ni umuntu umeze ute ni umuntu ufite uburwayi ariko bukaba bwabwo bukaza gucira ku buzima bwe nk'ubwo nanjye na rimfite ntihari ingenzi nari mfite umutima ariko wowe ufite kanseri wowe ufite diyabete diyabete ni ukuri imana igiza igize kiza nta ntigize inga indwara weho wari ufite ntibishaka kugucindura uyu muntu ugiye kuzurwa ni Imana igiye gushyira mu mubare w'abantu bariho ni ukuri mani kaguhaza uburame kandi ijambo ry'imana riravuga nk'umuntu nta nkorera ntatazamuhe icyubahiro nk'ubugingo hareruye ubukire n'ubugingo hareruye ntatazamuhe icyubahiro ubukire n'ubugingo muri ibyo bitatu nibyo nkuzaniye uyu munsi wa none ni niwumvira ijambo hari icyubahiro kigiye kuza ku buzima bwawe uyu munsi wa none niwumva iri jambo hari ubukire bugiye kuza ku buzima bwawe warashakishije ariko ntiwarumva kubera ko washakishe n'ubwenge bwawe ariko noneho hari irindi jambo rije muri ubwo bwenge bwawe rikubwira ngo byose bishobokere wizeye ngo kandi nimushakishe ngo muzabona nimushake muzabona ngo umugisha imirimo y'amaboko yanyu hareruruya iri jambo washakisha gutaramenya ko imana yabiguhayemo isezerano washakisha gutaramenya ko imana yabiguhayemo gakondo washakisha gutaramenya ko imana yabihanuye kizabiguheramo umugisha none aho uyu munsi wa none jya mu kazi kawe uvuga ngo izaha umugisha imirimo y'amaboko yanjye umwuka w'inyatsi wose uramunze umwuka karande wose uramunze umwuka wo kudacira uramunze umwuka wo kubaho murese urampunze umwuka wo kunywa amatabu urampunze umwuka wo kunywa amayoga urampunze umwuka wo kusambane urampunze uyu munsi wa none ndigiikomangoma nawe uri umwana w'imaa ufite umugabane ku byaso nawe uri umwana w'imana nawe uri umwana w'imana uri ikibyarirano ntabwo uri iki ntabwo uri wa mwana wawe hirya iriya imana ivuga ngo ntagure uwayo nawe uri umwana w'imana muba yitangiye ku musaraba nk'umusarabigorogota yaravuze ngo yaravuze ngo tureme umuntu maze ase natwe hareruya agire ishusho yacu ajye ku ategeka ibibi yiriho byose nawe rero witeka wari uri mu mugambi wayo witeka yarakuzi yabwiye yaramiramo amubwira ngo nakuremye utarabaho nk'urema nk'urema kuba umuhanuzi ngo uzahanurire amahanga nawe rero witeka aho ngaho uherereye hose witekara bizikuzahagera witekara umugisha imirimo y'amaboko yawe witeka umugisha ibitekerezo byawe aguhaye guhirwa mu izina rya yesu niwumvira ijambo hareruruya ndibuka samweri igihe kimwe ngo indogobe zase ngo zizakuza guhera ngo arangije ngo afate inzira ngo ajya gushaka umuhanuzi ngo amaze ngo kujya gushaka umuhanuzi ngo agiye gushaka umuhanuzi ngo bageze mu nzira ngo ariko ngo uyu muntu w'imana ko tugiye kumugeraho ubu uyu munsi turaza kuza kumutura iki ngo bari isakase akabati ntabwo twajya kureba umuhanuzi imbokoboko ntabwo twajya kureba uyu muntu w'imana imbokoboko abantu ba bari bazi ijambo ry'imana abantu ba bari bazi ko imana ishobora gukoresha umukozi wayo kandi ni ukuri barahageze ibintu byose bigenda neza ariko uyu munsi wa none ho ya ntabakozi b'imana bagihari wayangiye n'ahamagaye runaka wayangiye we nagize guke runaka reka nkubwire kuva na kera eriya yakoreshwaga n'imana eliya yakoreshwaga n'imana yageze ku bahanuzi ba bayari yageze ku bahanuzi ba bayari bakorwa n'isoni ngo amanure umuriro uva mu ijuru ngo uratwika ibitereko by'abadayimoni kuva kera imana yakoresheje Mose ageze imbere imbere hariya muri Egiputa imbere ya farawo ngo inkoni ya farawo ngo ikorwa n'isoni ngo inkoni ya monse ngo ifata za nkoni zose irazirya haleluya irazimira reka rero reka rero uyu um, um, munsi wa none niba wumvisha ijambo ry'imana hari ico tugiye guhanura ku buzima bwawe hari ijambo rigiye kuza ku buzima bwawe mu izina rya yesu imana yambwiye ngo abantu bayizeye ngo abantu ngo bakome ngo abantu bakomeje muri iyi minsi kuyikurikira ngo imana igiye kubagirira neza ngo areka abantu bari kwitera umugongo ngo ni ukuri ngo hari ibyago byinshi bigiye kuza ku buzima bwabo imana irongera irambwira ngo nibwira abantu bayo ngo bayegere cyane ngo kuko hari ibyago bigiye gutera isi ngo hari ibindi byorezo bigiye kuza ngo kandi ngo bizaza biruta bimwe bimwe bya mbere ni ukuri ibya mbere ngo byaraje agaciro yego mwararize muraboroga yego mwabuze abanyu ababyeyi banyu bagiyemo imiryango yanyu yagiyemo ngo amahanga yashinguraga buri munsi ku buryo byari byamaze kuyiyobera ingo zose zamaze gucura umuborogo ngo ariko ngo nyuma yaho bimaze kongera kugenda ngo abantu mwaribagiwe ngo abantu mwibagiwe ako kantu kari gaciyeho ngo kari kameze nk'agakoni ngo ariko haje igikoni noneho hari icyorezo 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 ariko imana yambwiye ngo abantu bagiye guhagararana n'imana muri ibi bihe ni ukuri imana izanye umutaka kuri abo bantu kandi ntabwo ari uwo muntu umuntu umuntu uzahagararana n'imana imana izamurindana n'umuryango we hagararira umuryango waho ugiye uri hose hagararira umuryango wawe wubwiye ubwire uwiteka uti witeka we ngwino ndebe kandi unyitegereze uribuka uko gihe kiya igihe imana yabwiraga erisa ikamubwira ya saha ikamubwira ngo genda ubwire kiya yuko ugiye gupfa ngo arangije ngo yerekerivure ngo yibutse imana imirimo ntago yayibwiye amagambo menshi ntabwo yagiye mu masengesho y'iminsi mirongo ine ntago yasenze ay'iminsi mirongo inani ntabwo yasenze ay'ijana na makumyabiri aho ya ahubwo ngo yiyibukije imana imirimo arayibwira utu witeka we urabizi ko ari ngewe rusengero wubatse urabizi ko ari ngewe wagiye nubaka ziriya nzu z'imfubyi urabizi ko ari ngewe wagiye wubakira bariya bapfakazi urabizi ko ari ngewe wagiye utanga imiti ihari ya uyu munsi wa none unumyeho umuhanuzi ariko ndacyakunze kubaho ni ukuru uyu munsi wa none witeka ngo ndebe witeka ngo inu kuri uyu munsi w'amakuba ngo inu kuri uyu munsi w'ibigeragezo ni ukuru witeka ngo arongera atangira umuhanuzi ngo yesha yageze mu nzira amubwira ngo subira kwa ezekiya ntumubwire ko nkongera imyaka cumi n'itanu yo kurama hareruya imana kuva na kera kose yakoreshaga abahanuzi nubure umuhanuzi ku buzima bwawe ubundi ndakangubwira nubure umuhanuzi ku buzima

yari yarakoze iyo mirimo myinshi cyane ariko ntabwo ari we yanyurijeho ko agiye kurama imyaka cumi n'itanu ko ahubwo yarongeye ibinyuriza hehe kuri yesaya wari wahanuye urupfu irangije irongerera mugarurutso igenda umubwire ko nkongera imyaka yo kubaho ni ukuvuga ngo ba yesaya baracyariho ba yesaya barahari kandi niyo mpamvu twicara tukubwira ko imana ikudutumyeho ije ku buzima bwawe aho uherereye aho ariho hose reka nkubwire ni kuvugana nanjye ukifuza ko ntago usengera ntukazajya uvuga ngo ngo ngiye gupfa ngo guhamagara ngo uyu muntu uyu muntu oya ijambo ry'imana rivuga ngo mwizere imana kandi mwizere ntabona natumye abo yatumye niba nde nitwebwe abo yahagurukije niba nde nitwebwe abayemereye nitwebwe nange nari ifite nange kugenda nanjye nkajya mu biro mvuka ndi imanga turiye impanga mu nda ya mama turi imanga ariko uwo twavukanye ntabizi ibingi nta nabizi yibereye mu birori runaka ari gukorera amafaranga ye hariya mu biro kuba njyewe rero yari anoranyije mu nda ya mama ikanoranya mu muryango wacu ni njyewe njyewe porofeti mu muryango wacu hari impamvu uwo mugisha rero ni uko imana nyine yarizi ko hari abantu bazakirira mu biganza byanyu ntukazajya uvuga ngo reka nfe ngo reka nfe kujya kureba uriya mukozi w'imana aho ngaho wapfuye nyine nta nubwo byakunda ngo reka mve guhamagara uyu muntu w'imana nimugire kwizera nimugire kwizera igihe kimwe byigeze ku ncanga birancanga ndi umukozi w'imana birancanga ndangije ndahaguruka ndavuga ni rero witeka we kubera ku byari cyera uwiteka ataranabara nyiri nka bari kwa macili nanyije ndahaguruka ndavuga ngo ngoimana rero ngiye kureba umukozi w'imana ngiye kureba umukozi w'imana wenda sinamuvugira ahangaha ndavuga ngo mana waramuzamuye kubera icyubahiro kimuriho ndagiye kumureba ariko nyimara kumukora mu biganza umugisha wawe ungereho kandi icyo gihe nari nyiri hasi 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 ariko kuko nahagurutse ndi muri confidensi kuko nahagurutse ndi muri uwo mwuka wo gusubizwa kuko nahagurutse nzi ko umukozi w'imana nimugera mu maso hari ikintu kiri bushoboke hari ikintu kiri bukunde ibyari byaranze biri bushoboke ni ukuri byaranashobotse nyinjira muri co gipangu cy'urwo rusengero nyihura n'uwo mukozi w'imana ni ukuri naratashya ibintu byose birasobanuka ibintu byose yamanuriye yarambwiye ngo ugiye kuba umukozi w'imana w'icyamamare ngo ngiye kukwamamaza ngo ni ku witekambwe ngo agiye kukwamamaza ngo kugera ku mpera z'isi gihe nabwirizaga kuri radiyo nanjye nawe ubwanise ko mbwiriza kuri radiyo ni kandi radiyo ntabwo irenga mu gihugu icyo gihe bari bataragura n'iminara ngo isohoke no hanze y'igihugu cyacu yewe no mu ntara igeramo ni nkeya ibyo ari byose ni nk'aha ni muhanga hano hirya hano hehe ni uko mwukoze agakenye ariko kure za gisenyi umenya umucyo utanahagera aranjye arambwira ngo mbonye ubwiriza ku mativa akomeye ngo kandi nkuhuje n'abantu ngo bakomeye nkuhuje n'abantu bo hanze ngo kandi uzagenda amahanga uyu munsi ibihugu nanjye maze kugenda ni ukuri mvuga ngo ibimenyetso n’ibitangaza nahuye nabyo arambwira ngo ugiye kubaka arambwira ngo ugiye kubona umugisha ahita mbwirushya ugenda ariyo ufite abana babiri ahita ambwira ngo ugiye kubyara umwana wa gatatu ngo agiye gufungura umugisha ngo noneho uwakanewe ngo ari rurangiza ngo uwa gatanu wese nakubwira uwa gatanu sinabivuga ibyo ngibyo kubera ko uwa gatanu naraza ariko ku wa kane reka nkubwire uwa gatatu niho namenye kurya ko bishoboka niho namenye ko umuntu arya agahaga niho namenye ko umwana ashobora kunywa amata niho namenye ko umwana ashobora gufata imbuto akazirenzaho uwa kane rero sasa amaze kuza menya ko umuntu yitwara muri mbu hareruruya hareruruya leta kose korebo menya yuko umuntu yakwambara neza umwenda akawucagura menya ko umuntu ashobora kuryama neza menya ko umuntu ashobora gutembera menya ko umuntu ashobora kubaho neza nawe rero ukeneye irisa ku buzima bwawe Imana iguha guhumugisha reka dusenge umutima wawe ibikomere byawe urabizi amarira yawe urayazi agahinda kawe urakazi niba ari umwana urwaye mwerekezeho umutima niba ari umugabo ubyanze mwerekezeho umutima niba ari umuryango uri kuryana werekezeho umutima niba ari urugo rwawe ruri guci uru reba rwerekezeho umutima niba mu kazi kawe niba udafite amahoro mwerekezeho umutima aho ngaho nyine tugiye gusenga imana mu izina rya yesu mana nziza amana kwizerwa n'amahanga yose turagushimya kandi turakunezerewe tugushima kuri mana koza imirimo n'ibitangaza tugushima kuri imana ikoze igikwiriye muri aba bantu uwiteka niwe watangiranye natwe kandi ibyo tuvuze byose imana yari ijambo ryawe wari wadushizemo uwiteka ntabwo ujye utubwira ibidafite umumaro ku bantu kandi ntabwo ujye uduha imanza itari buhaza abantu uwiteka ndagushimiye buri muntu wese wari uteze amatwi iki kiganiro ahawe umugisha nawe ahawe ihumure arongera azamuwe arongera arashyigikiwe mwita ku usekore eretakosekorebodetrereba retakodetrerebo reko uwiteka imana ukomeza ukora imirimo ikomeye muri bo uwiteka ndabona utabara abantu bari kure ndabona utabara abantu bari muri iki gihugu ndabona abantu bitagenda neza mu kazi batabara ndabona ingo niukura imana zari ziri gutandukana wongeye kubahuza ukabagarura ndabona uwiteka abantu bari bafite indwara zikomeye uyu mumama uyu mumama wari ufite ikibazo cy'amaguru ararashya amaguru ararashya ndabona yizeye imana ikize umutima ni ukuri nawe watangiye kwizera yuko umukijije witeka ndabona umukozi w'ikiganza cyawe ndagushimye kuko umukijije rero ndagushimye ko ukoze imirimo ihambaye muri bo ndagushimye ko hari abo uzamuye mu ntera ndagushimiye ko hari abo uhaye ibyangombwa kuko mbonye hari abantu bari gusinya mbonye hari abantu barimo barasinya imana irambwiye ngo ishyigikiye abantu ngo abantu babyizeye ngo ibahaye gakondo aho Imana irambwiye ngo ntabwo bakiri impunzi ngo ntabwo bakiri abantu badafite agaciro ahubwo ngo bagize agaciro aho ngaho bari imana urakoze kuko ukoze imirimo ikomeye kubona hari ibintu uri kugenda unyereka bigiye bitandukanye kubona ugenda ugaruza abantu uburwayi bwawe bwawe kubona hari abantu uri guhereza agaciza kubona hari abantu uri kwagura ndi kubona hari abantu uri gushyigikira ndi kubona hari abantu bongeye kumenekera imbere yawe umutima wabo we bakagukunda cyane kuko bamenye ko uri imana itabara ni ukuri bari bihebye ndagushimye mwami ndaguhimbaje mu izina rya yesu kirisito amen amen hajuru shalom shalom amahoro y'imana ku buzima bw'ayo izina rya yesu amen amen nimero abantu ibaha umugisha nimero zacu ni zeru karindwi umunani umunani mirongo ine na gatandatu cumi na karindwi mirongo itandatu na karindwi zeru karindwi umunani umunani mirongo ine na gatandatu cumi na karindwi mirongo itandatu na karindwi ku bari hanze wenda y'igihugu barabizi ko dushyiraho kode magana pulisi magana abiri mirongo itanu karindwi umunani umunani mirongo ine na gatandatu cumi na karindwi mirongo itandatu na karindwi imana nibaho umugisha mfite na cano nayivuga hari ibikorwa yatangiye gukorerwaho bigiye bitandukanye iyo cano nayivuga nayo bakayinyarukiraho cano yitwa Isimbi ryera. ni cano ije guhindura ibintu ni umukozi w'imana profeti kirezi marie claudine Tuyiganiriraho ibintu byinshi bigiye bitandukanye ibyingo imiryango dutumira abantu bagiye batandukanye ibitekerezo mbese ni ibintu bigiye bitandukanye mbese ni ibintu tuje navuga ngo ni ibintu bifite ishusho kandi ryiza zabikunda mbani bahumegisha unakoze